turabasuhuje mwese nshuti bakunzi ba Radio Urumuri namwe basomyi ba RSP Info tubahaye ikaze muri iki kiganiro aho abatumirwa bacu badusesengurira ingingo benshi bari kwibazaho muri iyi minsi bagira bati nyuma yo gufungurwa ese ni ngombwa hari icyo byamara ko Victoire Ingabire Umuhoza yerekeza mu mahanga cyangwa we na bagenzi be bafatanyije batera intambwe mu rwego rwa politike ari uko agumye imbere mu gihugu akahakorera politike ifatirwamo ibyemezo kuko aho ngaho mu gihugu ni naho hafatirwa ibyemezo muri politike bigenga igihugu bikagira n'ingaruka nziza cyangwa mbi ku mibereho y'abanyarwanda. Mu minsi itatu ishize twabonye ko abayobozi b'ishyaka FDI inkingi Victoire Ingabire abereye president bahuze cyane. Igihe nikigera bazadusubiza ibibazo twibaza hagati aho ntibibuza abakurikiranira hafi politike y'u Rwanda kugira icyo babivugaho ndetse n'itangazamakuru cyane cyane irikorera mu bwisanzure ntirihagarika ibitekerezo gutanga ijambo kuba byifuza no gusesengura ibiriho. Ntidushidikanya ko batumirwa bacu b'uyu munsi bagiye kutugezaho ibitekerezo by'umwimerere, ni ukuvuga ibitekerezo byabo bwite by'umwihariko nk'abantu barebera hitaruye umwuka uri muri politike y'u Rwanda muri iyi minsi. Abatumirwa bacu ni abanyamakuru batatu nshimira cyane ko bemeye ubutumire bwacu mpereye kuwaboneye abandi izuba. Jean Baptiste Mbonabucya uri mu gihugu cy'Ubusuwisi, Isidore Ismail Mbonigaba uri muri Canada, Marc Matabaro mu gihugu cya Norvège. Marc Matabaro uri umwanditsi mukuru ukaba no mu bashinze ikinyamakuru kizwi cyane The Rwandan ndetse na Kanyarwanda. Ibi binyamakuru byombi biri mu ndimi eshatu, Ikinyarwanda, Igifaransa n'Icyongereza. Uri mu bambere buri munsi bageza ku basomyi inkuru zigezweho cyane ku Rwanda. Nongeye kugusuhuza Marc Matabaro. Ndakumva neza nawe bwana Murinda habimbazo gushimira kuba wadutumiye muri iki kiganiro kandi nkaramutsa abandi batumirwa haba mbifuriza icyumweru cyiza kandi nizera ko ikiganiro kiri bugende neza. Urakoze cyane. Isidore Ismail Mbonigaba uri umuyobozi mukuru wa VPRX, la vanguarde de la paix et de la libre expression, ukaba n'umwanditsi mukuru wa Rwanda Géopolitique yandikwa muri rw'Igifaransa, mbere wabaye umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru Museso. Muri Canada muraho murakomeye Ismail? Turaho Jean Claude, ndagushimiye tuhuza n'abagenzi bacu turi kumwe mu kiganiro. Urakoze cyane. Jean Baptiste Mbonabucya uri umunyamakuru wigenga muri iki gihe, uzwi kuba waravugaga amakuru mu Gifaransa kuri Radio Rwanda mu myaka ya za 1993-94, ukaba kandi warabaye umwanditsi mukuru wa Revue Dialogue n'ibyanditswe ku Rwanda mu myaka ya 1993-94, wabaye umuyobozi wungirije uba n'umwanditsi mukuru wa radio yashinzwe na Reporters Sans Frontières Radio Agatashya mu myaka za 1994-96. uretse n'iby'itangazamakuru wanize ibijyanye n'imibereho y'abantu na politike. Ndagusuje cyane Jean Baptiste Mbonabucya. Mukomere cyane Murinda habi ndasuhuza kandi nabo batumirwa bandi tugiye kuganira muri aka kanya mbifuriza ikiganiro cyiza. Urakoze cyane mwese ko muri batatu nongeye kubashimira, ndashimira abadukurikiye. Twibukiranye ko Victoire Ingabire Umuhoza yafunguwe n'iteka rya Perezida wa Repubulika ritanga imbabazi ryasohotse mu igazeti ya leta ku itariki ya 14 Nzeri uyu mwaka. Hari n'iteka rya Perezida wa Repubulika rihimbabazi Kizito Mihigo, hakaba ndetse n'imbabazi zahawe n'abandi bari bafunze bose hamwe n'aba babiri mvuze babiri kuko ari bo bazwi cyane, ariko bose hamwe n'abandi bafunguye bari 2240. Madame Victoire Ingabire Umuhoza afunguwe yaganiriye n'itangazamakuru ryaba ibikorera mbere mu gihugu ryaba itangazamakuru ryo mu rwego mpuzamahanga. Haraho yatangaje igihugu twaganiraga ko muri gahunda afite ikihutirwa ari ugukomeza urugendo rwe yatangiye kuva mu 2010 yagera mu Rwanda, ko agiye kurukomereza imbere mu gihugu. Wagira ngo ubwo nari muri gereza ibyo nari ndimo bya politike byarahagaze, kuko uri umunyapolitike ugafunga ku mpamvu za politike burya biba bigikomeza, ntabwo buri active, ariko byonyine icyo gikorwa cyo gufunga kiba kivugira. Ni ukuvuga ko bya bikorwa bya politike bya bikomeza muri iyo shusho y'umuntu ufunze ku mpamvu za politike. Ntabwo rero nta kiruhuko nkeneye kuko sinigeze mpagarara
ni ukuvuga ko n'urugendo ndimo rukomeza ntabwo rwigeze ruhagarara. Nibyo urabona abantu benshi nicyo kibazo bava baziza bati umugabo n'abana baragukeneye n'ibyo yashize igihe kinini, ariko nakunze kubwira abantu mbere yuko nza mu Rwanda nari nzi ko nshobora kuzahura n'ibibazo bikomeye, nari nzi ko umugabo n'abana bazagira ibihe bikomeye, ariko ndagira ngo nibute akantu gatoya mvuze ngo ngiye kuza umukobwa wanjye mukuru umwana muto yarareze avuga ati mama rwose ntugende ntuzige, Raisa aramubwira ati mama ntabwo akiri iwacu wenyine, hari abandi bana b'abanyarwanda benshi bamukeneye. Narishimye cyane nongera gushimira Perezida wa Repubulika wampaye izo mbabazi kuko nari nsigaje indi myaka 7. Perezida uravuga ko yakubabariye, uramushimira ko yaguhaye imbabazi, wowe izo mbabazi warazisabye? Ntekereza ko mwabonye ririya tegeko ngenga Perezida wa Repubulika afite ububasha bwo gutanga imbabazi ku mfungwa iyo ari yo yose. Itangazo naribonye, ariko genda mvuga ngira ngo wowe izo mbabazi warazisabye ku giti cyawe. Usaba imbabazi ku cyaha wakoze. Nta cyaha nigeze, none se nta rukiko nigeze nemera ko nakoze icyaha, nta n'ubuyobozi bw'igihugu nigeze nemera ko nakoze icyaha icyo ari cyo cyose cyagombaga kumfungisha. Mu yandi magambo nta mbabazi wigeze usaba, yego cyangwa oya? Ntabwo nigeze nsaba imbabazi z'ibyaha ntakoze. Waba warasabye imbabazi se zo kuva mu munyururu? Imbabazi zo gusaba mu munyururu nakoze kuko atatu by'ukuri byitwa imbabazi kuko mu Kinyarwanda nta Kinyarwanda cyaryo hari gusaba grâce présidentielle, kuko hari amategeko, ari itegeko nshinga, ari itegeko rijyanye n'ubushinjacyaha mu Rwanda, harimo ingingo ziha Perezida wa Repubulika gufungura umufungwa uwo ari we wese aramutse abisabye. Rero nasabye ko mfungurwa ko ntabonaga impamvu nagomba kuguma muri gereza, cyane ko hari icyemezo cy'urukiko cyamaze gufatwa kigaragaza ko ntagombaga gufungwa. Nasabye ko nafungurwa hahereye kuri izo ngingo z'amategeko Perezida wa Repubulika afite ububasha. None wasabiye iki gufungurwa wowe? None se nari kuba mfungiwe iki igihe hari urukiko rwafashe icyemezo cy'uko ibyo bamfungiye bidahari? Ukuvuga utekereza ko Perezida Kagame yafashe icyo cyemezo cyo kugugirira imbabazi kubera icyemezo cy'urukiko rwa Afurika? Ntabwo najya mu mutima we ngo ntekereze impamvu yafashe icyemezo cyo kumfungura, ariko ntekereza ko nawe nk'umuntu yabonye ko mu by'ukuri nta mpamvu ihariye, kuko yashoboraga kuvuga ati Ingabire sinshaka kongera kumwumva mu Rwanda, nagume muri gereza. Ibikorwa bya politike uzabikomeza? Nzabikomeza kuko ngira ngo niba mwabonye rwa rwandiko basohoye Editorial Gazette ya Repubulika y'u Rwanda, mu byo imbuza ntabwo imbuza gukora gukomeza ibya politiki. Kajya kubona ukabona abantu ntabwo nasabye imbabazi cyangwa buriya baturekuye kubera pressure hano, ukomeje kubigenderaho urajya kwisanga basubiyemo. Niba ari ubuhamya bushakwa kugira ngo tukwereka ko pressure atari ikora, hakora gutekereza neza, urisanga basubiyemo, cyangwa se urisanga basubiye hanze kujya kuzerera kuko nta kintu uzakora. Nk'uko rero nabibabwiye, ingingo tugiye kuganiraho niyo kwibaza niba mu rwego rw'ishyaka afatanyijemo anabereye presidente ari ryo shyaka rya FDI inkingi, niba mu minsi iza, niba mu by'ukuri gahunda yaba ifitiye akamaro mu rwego rwa politike kuri abo bayikora, niba ari uko yakomereza ibyo bikorwa imbere mu gihugu cyangwa niba yananyuzamo akajya mu mahanga hanyuma akazasubira nyuma mu Rwanda. Muri abantu rero bazi gusesengura, muri abantu bitegereza, muri abantu muganira n'abantu banyuranye, barimo abanyapolitike, harimo n'abantu basanzwe. Ibi nibyo bintu biganirwaho muri iki gihe. None kubera ko Isidore Ismail Mbonigaba udafite umwanya munini wanigomwe, kuko aya masaha tuganiriyeho aho muri Canada ni mu gicuku kinishye, ufite izindi gahunda zihutirwa ugomba no kujyamo bugicya, ntabwo we turi bubasha hari kukubona igihe cyose mu kiganiro. Impamvu ngira ngo nguhereho utubwire wowe iyo ukoze isesengura usanga ukurikije n'ibyo Madamu Victoire Ingabire yavuze, ukurikije n'impumeko wumva hirya no hino, usanga nk'ibintu bishobora kuba byavamo umusaruro urwunguko, nuko yagira gutya agasimbukira mu mahanga agahura n'aba ngaba bose bakorana bafatanyije iby'ishyaka, agahura n'abandi banyamashyaka bandi batari n'irye gusa, agahura n'abanyamahanga, agahura n'abandi banyarwanda, hanyuma agasubira mu gihugu cye, cyangwa usanga mu by'ukuri inyungu zaba izo kuba agumye mu gihugu
kugira ngo nk'uko abivuga urugendo rwe aba ariho akirukomereje. Wowe ubibona ute iyo ukoze isesengura Isidore Ismail Mbonigaba? Urakoze Jean Claude. Ifungurwa rya Madame Ingabire Victoire kuba byaratunguye abantu benshi bituma bakomeza kwibaza mu by'ukuri intambwe agomba gutera yashobora gutera nyuma yaho, cyane cyane nyuma yaho Perezida wa Repubulika wamuhaye imbabazi avuga ko zivuye ku mutima we, yaje gusa naho yisubiye avuga ati kandi ubu nagusubiza muri gereza. Ubwo rero numva igikwiye kuri Madame Ingabire ari uko yakoresha umutima nama we, birumvikana, agakora ikintu yumva cyamworohera. Ikintu cyamworohera rero ni ikihe? Nkurikije ngiye kumbibona, ikintu cyamworohera ni ukuguma mu gihugu. Ni nacyo gikwiye rwose, numva byahumuriza abantu benshi, bakumva yuko umuyobozi wabo akiri kumwe nabo, baza akababaro yagize, ibintu byose yanyuzemo, kandi bagiye bamwihanganisha. Nubwo bitari byoroshye gushyigikira Madame Ingabire, nabyo byari ukwikorezaho. Benshi barabizize, bamwe banamusanga muri gereza, hari n'abagiye bicwa. Ariko kuba noneho yarasubiye hanze byaha umutekano mwinshi n'icyizere cyinshi abantu bumva ko bamushyigikiye. Ubwo rero politike nziza yayikenera mu gihugu. Ibyo byatuma nibura abo bantu bamushyigikiye nabo batangira kugira icyizere mu butegetsi bwamurekuye, bakavuga bati wabona bya bintu cyagiye kigiye kweyuka, abantu bagiye gutangira kugirana icyizere bagakora. Ngira ngo na Perezida wa Repubulika nawe muri iriya jambo rye, nubwo yakangishije Ingabire Victoire kumusubiza muri gereza, Paul Kagame yaravuze ati tumurekuye kugira ngo dukemure ibibazo. Ako kantu njye numva gafite agaciro kenshi cyane, ku buryo kuba hanze ya gereza ni byiza kuri Ingabire, ariko ni na byiza kuri Perezida wa Repubulika wamurekuye. Hanyuma ntaguciye mu ijambo, ugasanga ko kuba Victoire Ingabire Umuhoza yakomeza ibikorwa bya politike ari ibintu ubutegetsi buriho butashyiramo inzitizi. Ukurikije nyine iryo jambo umukuru w'igihugu yavuze, usanga yarababajwe gusa nuko Ingabire yavuze ko atasabye imbabazi z'ibyo yashinjwaga, ko yasabye imbabazi ko yarekurwa nk'umuntu wari ufunze. Ubu bibona ute Mbonigaba? hariya Paul Kagame ni umuntu ukunda ibyubahiro cyane, buriya yababajwe cyane no kubona Ingabire ataragumye ku kintu kimwe cyo kumushimira gusa cy'uko yamugiriye imbabazi. Naho ubundi nta cyaha Ingabire yakoze cyo kuvuga yuko atazisabye, kuko n'ubundi ibyo gusaba imbabazi benshi bahita bibwira yuko niba Ingabire yarasabye imbabazi bishatse kuvuga ko hari ibyaha yakoze yemeye. Ibyo ngibyo ni nayo logique Paul Kagame yari afite, kugira ngo Ingabire nawe yiyumvishemo yuko impuhwe agiriwe yakoze ibyaha, none ubwo ngubwo bibaye naho bibabariwe, ngaho nagenda acishe make. Nicyo yumva Paul Kagame, nicyo yumvaga agomba kugenda agakora. Ariko rero Madame Ingabire nk'umuntu tuzi, nk'umuntu nawe ukurikirana inyungu za politiki mu buryo bwihariye, ni wa muntu yarangije kuvuga ati ngende umuntu w'abanyarwanda, ntabwo akora politiki yo ku giti cye, areba inyungu z'abanyarwanda muri rusange. Ibyo rero ndumva yiyemeje kuzabikomeza. Niba Paul Kagame yumva yuko agomba arekuye abantu kugira ngo bige uburyo bakemura ibibazo by'abanyarwanda hamwe, iyo ni intambwe nziza, niba akomereza aho ngaho. Ubwo rero ndumva ntacyo wavuga ku bijyanye politike mu gihugu, ntacyo wavuga ku bijyanye nuko afite gahunda yo gukomeza ibikorwa bya politiki nk'uko yari yabitangiye mbere gato yuko afungwa imbere mu gihugu. Uratekereza ko
nta nzitizi ubutegetsi buzamushyiraho? inzitizi zizahaba buri gihe kubera yuko ubu butegetsi bwa FPR ni ubutegetsi bushingiye ku bwoba, kandi ubwoba bafite n'ubw'ikintu bwo kumva umuntu avuga ibintu cyane cyane birebana n'ukuri ku byabaye mu gihugu. Buriya rero njyewe iyi Ingabire agisohoka naravuze nti buriya hashobora kuba harabaye ubwumvikane hagati ye na FPR, twavuga ati rero madamu turakurekuye, turashaka uburyo wenda twakorana. Mwumvise uburyo rero bakorana ubundi mu myumvire ya FPR ni uguceceka, bakajya bavuga bucece, akavuga bucece, yenda niba hari ibyo bagomba kumvikana bakongorerana. Ntabwo bashaka yuko hagira umuntu ujya ku karubanda avuga ati ngiye mbona ibintu gutya. Ntabwo FPR na Kagame ku giti cye bemera ikintu cyitwa impaka. Ibyo rero nibyo bishobora kuba byarateye impungenge FPR na Kagame kumva yuko Ingabire atangiye kuvuga ati ngiye ntabwo nasabye imbabazi, njyewe icyo nasabye ni imbabazi nyine perezida agomba gutanga ku bantu bakatiwe, yasanga bikenewe bishoboka kubera yuko hari abantu barekurwa kubw'imbabazi biturutse ku myitwarire bagize muri gereza. Icyo gihe rero niba yumva perezida wa repubulika yumva yuko bishobora kugenderwaho gakomeza imibereho yanjye mu gihugu ya politike, ati ibyo ngibyo narabihawe. Ubwo rero Kagame aramutse yumva yuko yakemura ibibazo by'igihugu, Ingabire Victoire amaze kuba umuntu incontournable. Ni ukuvuga ngo umuntu udashobora kunyura ku ruhande niba ushaka gukemura ibibazo by'igihugu, ibibazo bya politike y'igihugu. Ingabire rero afite inyungu yo gukora mu gihugu, gukoramo politike, na Kagame abifitemo inyungu kubera ko niwe muntu ashobora kuriraho kugira ngo bereke amahanga koko mu by'ukuri yafunguye amarembo ya politike. Mbere yuko njya kuri Jean Baptiste Mbonabucya, watubwira Ismail, niba wowe ukurikije uko ubona imyemerere nibura iyo tubona mu mvugo ya Victoire Ingabire, uzi ko mu ijambo rya Perezida Kagame hari aho yavuze ikintu cy'ubufatanye, urebye abashaka kuvuga yuko yaha abantu imyanya mu batavuga rumwe nawe kugira ngo babane mu butegetsi bakorane, nicyo yitaga ngira ngo ubufatanye niba ntibeshya. Ubona umuntu nka Madame Victoire Ingabire Umuhoza byancitse gatoya ntabwo numvise ikibazo. Nakubazaga nti hari aho Perezida Kagame yagize avuga ikintu cy'ubufatanye, urebye ashaka kuvuga ko ari wa muntu uba witeguye kuba yaha umuntu umwanya akajya mu butegetsi bwe. Ubona nka Madame Victoire Ingabire Umuhoza icyo kintu yacyemera, ko benshi bakunze kuvuga ko kiba kinagamije gusa nkaho gisheshekesheje rya jwi ritabona kimwe n'ibyo abari ku mutegetsi? Ibyo ngibyo ndumva uko tuzi Ingabire ntashobora kujya mu butegetsi ngo bamuhaye umwanya ngo bamugize ministre, bamugize depite, bamugize senateri, azi neza yuko umwanya nta kintu azawukoresha. None se abatandukaniye hehe na bariya bandi bagiye mu myanya barahuze basakuza ku maradiyo ariko bageramo bagahindura imvugo? Ese Ingabire agiyemo yakina umukino wa politike wo kuvuguruzanya na FPR ari umuntu umwe wenyine rukumbi mu nama ya guverinoma? Ese ari umuntu umwe rukumbi mu nteko ishinga amategeko akumva ko hari ikintu yageraho? Ndumva yuko uburyo Madame Ingabire ateye ashobora kuzasaba yuko haba kwinjizwa mu nteko cyangwa se muri guverinoma igipande cy'abantu bizwi yuko batavuga rumwe n'ubutegetsi ariko bakagenda ari nk'ikipe. Naho byo kugenda ari uko bamutamitse akavuga ngo ubwo utamitse rero hindura imvugo, sinzi niba azabyemera. Ntabwo yabyemera ariko uko mbyumva. Urakoze cyane Isidore Ismail Mbonigaba, nibigushobokera uri bugumane natwe, ariko nibitagushobokera ntabwo turi bukuvebe, tuzi gahunda ziremereye urimo. None Marike Matabaro ndaza kukuzaho mu kanya kuko ingingo ijyanye n'aya makuru turi bubona iyo muri iki gihe wari waratugiriye neza utubonera umwanya turaganira n'uyu munsi wagarutse, ndaza kugira icyo nkubaza. Mbaze kumva Jean Baptiste Mbonabucya twagize amahirwe yo kwakira bwa mbere kuri Radio Urumuri na RSP Info. Uri nararibonye Jean Baptiste Mbonabucya,
wowe witegereje urareba ugasanga ukurikije ijambo Perezida Paul Kagame yavuze nyamara hari hashize igihe gito rwose atanze imbabazi, ijambo bamwe babona ko ryabayemo uburakari no kwikoma Victoire Ingabire Umuhoza, usanga ari ibintu byagutunguye ukurikije uko usanzwe uzi politike yo mu Rwanda, ukurikije n'uko uzi Madame Victoire Ingabire Umuhoza, wowe wabibonye ute mbere y'uko tuza kuri cya kibazo navuze ko ariyo ngingo y'ingenzi y'ikiganiro? Jean Baptiste Mbonabucya. Murakoze kumpa ijambo ngira icyo mvuga kuri ibyo bintu byose umaze kuvuga. Gusa nkeka ko icyo naheraho iyo abantu bakora ikiganiro cyo gusesengura ikintu kiriho, icyo bita mu gifaransa en fait, icyangombwa numva kiba gikenewe no kugerageza gusobanura bimwe mu bintu babishingiyeho kugira ngo abakumva bumve ibyo urimo kuvuga. Muravuga muti ndatekereza iki ko Perezida Kagame n'ubutegetsi bw'u Rwanda bwafunguye Ingabire? Ngewe ntago ari kumbibona. Ingabire ntago yigeze afungurwa. Ingabire yashyizwe mu munyururu bafite ubutegetsi bufite ibyo umurega. Ejo bundi ubutegetsi bw'u Rwanda ruhindura uburyo bwo gufungwa, bamuvanye muri gereza banamuha kondisiyo z'ukuntu agomba kwitwara ari hanze, nicyo bita liberté conditionnelle. Donc ntago yafunguwe, ahubwo bahinduye uburyo bwo kumutesha umutwe. Ntabwo ntekereza ko Jean Baptiste urashaka kuvuga ko mu by'ukuri nubwo handitswemo ko ari ugutanga imbabazi, ariko ubona yuko izina ari uko byitwa, ariko ko mu bikorwa ubibona nko gufungurwa by'agateganyo gusa? Ni uko nguko ubibona? Nuko mbibona, ariko ahubwo njya na kure cyane nkababwira nkavuga yuko Ingabire nta n'imbabazi yahawe, nta n'izo yasabye. Donc abantu babyumva nabi cyangwa se wenda n'iza interpretation zitandukanye. Ingabire yandikiye Perezida wa Repubulika amusaba gukurikiza amategeko yashyizeho agenderaho. Perezida wa Repubulika nk'uko umwe mu bunganizi we cyangwa se mu bamuvugira witwa Evode yabivuze, akurikije ibyo byitwa amategeko agenderaho, areba inkiko. Uravuga ko mbabarira gato kugira ngo abantu bitabayobera, Evode Uwizeyimana umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, uravuga ko ari umwunganizi wande? Si secrétaire d'État, c'est ntago secrétaire d'État, ni secrétaire général muri Ministère de la Justice, je pense. Ntago nzi titre afite exactement, ariko akora muri Ministère y'Ubutabera. Uravuga ko ari umwunganizi wande? Umwunganizi wa guverinoma, uko ni umukozi mukuru muri Ministère y'Igihugu. Ikomereze birumvikanye ngorene guciye mu mu bintu yavuze rero, yaravuze ati processus yabaye yakurikije amategeko. Ingabire yandikiye Perezida wa Repubulika amusaba ibyo amusaba. Perezida wa Repubulika anyura muri za institution zose kugera kuri Cour supreme, hanyuma bamuha recommandation zo kugira ngo uwo muntu amurekure, amuvane mu munyururu. Hanyuma inzego zibishinzwe za presidence zikora projet ya arrêté présidentiel, barayiganiraho, barayemera, bamushyira hanze y'umunyururu. Ariko ntago bamufunguye dans la mesure où batamuhanaguyeho icyaha kandi bakanamwongeraho na condition zo kubaho. Donc ntago afunguye, nge ntago nemera ko afunguye. Icyahindutse nuko yahinduye uburyo bwaho yabaga, bamuvanye mu munyururu mu nzu ifunzwe bamushyira hanze, ariko ahantu hanze ntago afite uburenganzira bwo gukora ibyo yishakiye, kuko ibintu bijyana na leta bigaragaza ko ari plutôt libération conditionnelle. None icyo nshaka kuvuga aho ngaho rero aujourd'hui nuko biriya bintu birimo kuba mu Rwanda nibyo bita jeu politique, n'umukino wa politique, hakaba harimo les acteurs benshi cyane, noneho buri muntu akaba ashaka kuvanamo inyungu. Mu gifaransa babyita capitalisation du fait émergent. Ni ukuvuga ngo aujourd'hui
Ingabire kuba muvanye muri gereza aho yarafungiwe c'est un fait émergent, ni ikintu cyabayeho munavuga ngo cyatunguye abantu kubera ko yavuye mu munyururu. Noneho icyo kintu kuba yavuye mu munyururu akaba ashobora kuvuga, abantu bashobora kumuha interview bakaganira n'abanyamakuru, akaganira n'abapoliticiens, akaba ashobora kugira ikintu atangaza. Icyo kintu akaba hari les acteurs de la politique rwandaise bashaka kukivanamo inyungu. Abo ba acteurs rero ni benshi cyane, harimo Perezida ubwe Kagame, harimo inkiko z'u Rwanda, harimo abanyapolitike batandukanye, harimo amashyaka akorera mu gihugu, harimo abanyamahanga bitegereza ibera mu Rwanda, harimo FLN na MRC, bari abantu bavuga ko batangije intambara, n'indi miryango yose irwanya ubutegetsi bwa Kigali. Tukongeraho ko no muri mwishyirahamwe yari asanzwe afite FDI inkingi ryanacikaguritsemo ibice igihe yarafunzwe, n'ubu ngubu bakaba barimo kugerageza kwisuganya kugira ngo barebe uko bakora iyo capitalisation de son fait. Nabo bakaba bafite ibindi bibazo byo kugira ngo barebe ukuntu bavana inyungu muri kiriya kintu. None Jean Baptiste Mbonabucya, ni ukuvuga ko uvuze hafi abantu bose yuko bafite inyungu mu ifungurwa rya Victoire Ingabire Umuhoza, nta n'umwe usize inyuma? Buri muntu wese afite inyungu, icyo bita ni relatif, buri muntu afite icyo yatiramo. Donc icyo nabwiye ngo ni umukino wa politike. Ni ukuvuga ngo kuvana Ingabire muri gereza ni ikintu FPR na Kagame batekereje neza, bagikorera strategie et les enjeux seulement mu kugishyira mu bikorwa, bagishyira mu gihugu kuko bagitekereje. Ariko hakaba kiriya kintu navuze cyitwa fait émergent, ndaza kugisobanura neza muri sociologie, muri science politique cyari cyo. Noneho bituma rero wa muntu bibwiraga yuko ngo baramurekuye yagiye hanze, baye banamukontrola cyangwa se baye banakoze calcul z'ukuntu bazabikapitaliza. Icyo kintu cyitwa fait émergent kirabadepasa, kubera yuko Ingabire aujourd'hui ntabwo akiri umunyeshyaka wa FDU. Ingabire ubu ngubu ni symbole de toute l'opposition au pouvoir de Kagame. Donc aujourd'hui rero ntago Ingabire avuga, nubwo yavuga ngo aravuga ntanke president w'ishyaka FDU, hari abantu bamwibonamo nk'umugore, bamwibonamo nk'umubyeyi, bamwibonamo nk'umunyapolitike, bamwibonamo nk'umuntu uzi gutekereza w'umuhanga, kuko wanarije nk'iri yabaruwa yanditse muri condition yari arimo, bigaragara ko ari umuhanga uzi ibyo yandika, bigaragara ko adashipota. Noneho amaze kugera hanze, akimara gusohoka muri prison, akora une déclaration avuga ati njyewe mes ambitions zirahari kandi ndazikomeza. Icyo gihe rero ni iza hypothèse zose abantu bose bakora bavuga ngo wenda ngo FPR yakoze imibare niyi bizagenda gutya, none na Kagame akongeraho gukora kuvugira imbere y'abadepite avuga ati uriya muntu nakomeza kuri yanasubiramo. Izo za pression zose ntacyo zimaze, kubera yuko Ingabire afite ubungubu immunité personnelle. Uburyo yabaye torture, ibyo yahuye nabyo muri prison, amashuri amasomo avuga yigiye muri prison imyaka 8, byamuhinduye undi muntu, byamuhinduye ikindi kintu. Ntago rero icyo gihe aujourd'hui niyo mpamvu babwira yuko iyo ukora analyse politique ugomba kureba iyo notion de capitalisation du fait émergent. Ni ukuvuga ngo Ingabire nawe aujourd'hui hari ibintu ashobora gukora atazi neza icyo biratanga. Ushobora kumuhamagara mukagirana entretien, akavuga ikintu, yavuga ijambo rikaba imbarutso rihindura ibintu mu gihugu, yaba ari we umunyamakuru, yaba ari we wabivuze, atanatekereje ko ibyo bintu bishoboka. Jean Baptiste Mbonabucya, icyo wise effet émergent, ukavuga yuko hari icyo wabidusobanuriraho bijyanye n'ubumenyi wavanye mu mashuri ku bijyanye n'imibereho y'abantu na politike, wabivugaho gato mbere yuko uza no kutubwira niba ubona
inyungu kuri uyu munyapolitike n'abo bafatanyije niba ari uko aguma mu Rwanda ntahave cyangwa niba ari nuko yabanza akajya gukora amanama gukora guhuza abantu bumva bamwibonamo hanze mu mahanga cyangwa no guhura n'abafata ibyemezo mu nzego mpuzamahanga. Mbere y'uko utubwira dusobanurire gato icyo kintu watubwira guti ni ikintu gikomeye, ni ngombwa ko abantu bacyumva, kijyanye no kumenya niba uko Perezida Kagame n'abo bafatanyije mu butegetsi uko bibwiraga Ingabire azasohoka muri gereza atari ko bamubonye baratunguwe, uburakari abantu bavuga bukaba wenda butaranavuye gusa ku kijyanye no kuba yaravuze ko atasabye imbabazi. Wabivugaho gato hanyuma tugahita tujya ku ngingo y'uyu munsi mbere y'uko njya kuri Marc Matabaro. Jean Baptiste, reka ngerageze gusobanura ikintu cyitwa effet emergent icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo urabona mu buzima busanzwe buri muntu aho uri hose ugira ikintu utekereza, ukagira ikintu wakora, ushaka kujya kumenya ubwenge ukajya mu ishuri ukiga ibintu ushaka kwiga, noneho ibintu byose ugenda ufata wowe uri umuntu, icyemezo ugenda ufata, icyo ukora, bikora byo mu gifaransa bita interférence, interdépendance des actions et des micro-décisions. Ruvuga ngo ikintu cyose ukoze ushobora kugikora kikagira ingaruka ku wundi muntu, kikakugarukaho ukongera ukitwara ukundi. Ibyo bintu byose rero bigenda bikururana bivuye ku myitwarire ya buri muntu, bigeraho bigakora ikintu cya ensemble mu gifaransa bita effet d'agrégation. Effet d'agrégation ntabwo nzi ukuntu ayishyira mu Kinyarwanda, ariko nuko ibintu byose abantu barimo gukora, ibintu byose abantu barimo kuvuga bigenda bikururana bikaza gutanga ikintu kitakozwe n'umuntu umwe. Ni action nyinshi, buri muntu akora akantu gato n'agakora akantu gato, noneho bikazatanga ikintu nta muntu ugikontorora utazi icyo ari cyo. Icyo gihe rero icyo bita effet emergent ni ukuvuga yuko iyo cyabereye ku kintu gisa nkaho cyateguwe. Ndahera kuri urwo rugero rwo gufungura Ingabire. FPR igategura gufungura Ingabire, quelque soit impamvu zatumye bamufungura ntabwo ari ngombwa kuzidiskitaho, ni ukureba l'ofet baramufunguye. Bamufunguye rero ni ukuvuga ko bo bari bakoze imibare bavuga ati tumufungura bizagenda gutya, tel partenaire azavuga gutya, ahangaha tuzakora iyo discours bizagenda gutya bizagenda gutya, nawe twizeye yuko azitwara gutya, tuzanamushyiraho pression cyangwa tuzanamubwira duti nudakora ibi n'ibi bizagenda gutya, agomba kubikora. None icyitwa fait emergent nuko igihe bamufunguye agasohoka nawe ubwe avuye muri gereza bakamutunga mikro, niyo yari kuba yumvikanye na guverinoma ko atagira ikintu atangaza na kimwe, agasanga abanyamakuru 50 bateranye, telefoni zigasona buri kanya, ahita ba oblige yo kuvuga. Urumva ko yaragiranye amasezerano na guverinoma ko atazavuga, cyangwa se baramubwiye ngo uzavuga ibi. Ubwo buhurirane rwa mikoro nyinshi, situation ahuye nayo ku kanya iprovoka ikintu gishya nawe ubwe atari yiteguye. Icyo rero nicyo bita fait emergent. Cyangwa yari yarateguye atababwiye. No, yaragiteguye atababwiye ntago kiba fait emergent. Non, pas du tout. Kuko icyo gihe ndaguha urugero rw'uko par exemple abantu bavuga ngo yasabye imbabazi, ashobora kuba muri stratégie icyo bita action individuelle. Muri stratégie yaravuze ati écoutez, kugira ngo nsohoke muri prison nta yindi choix mfite, ngomba kwandikira president kandi ngapfukama, icyangombwa nuko mfungura, ngiye icyangombwa nuko mfungura. Icyo gihe hari amagambo adakunze gukoresha neza, nicyo bita opportunisme. Ahubwo ati jewe niba banansaba gupfukama, niba banansaba kuzagera hanze ngakomera amashyi Kagame, niba bansaba kugira gute, jewe icyangombwa nuko bamfungura, ni strategie, ndakora uko nshoboye mvemo, point barre. None icyo gihe rero asohotse ahita kubitana bya bindi babwiye, iriya mwabonye logistique yose yarashyizweho ukuntu byagenze, noneho afite venoma ikamudepasa, akabona ibindi bintu, noneho agahita agira icyo bita circuit mu bwonko cyangwa se mu mitekerereze ye, akabona ko agomba gukora quelque chose cyangwa se kwitwara ukundi kuntu. Icyo kintu rero gituma agira indi state. Noneho
nka Kagame ejo bundi imbere y'abadepite arongera akoza agati mu ntozi amwongerera bwabukana kuvuga ati noneho ati watinyu turanavuga ahubwo nukomeza gutyo turongera tunaguvuga cyangwa se tugushyire hanze. Ibyo nabyo birongera bigakomplika kubera yuko perezida wa repubulika iyo avuze abategetse inkiko zirumva amashyaka ibinyamakuru cyangwa se abanyamakuru bavugira ubutegetsi abo bose bagahita basota kuri icyo kintu bakatsa umuriro Ingabire akaba arimo agomba kwenterivona no gutanga igitekerezo cye cyangwa se kugira icyo abivugaho n'ayo mashyaka ari hanze akagira ikintu abivugaho noneho bigatanga urwo ruhurirane rwose rukaba rutanze icyo kintu cyitwa muri rusange iyo fe emerja noneho buri mwakiteri agashaka kuyikapitaliza kugira ngo avanemo inyungu ze kandi buri wese afitemo inyungu yaba Kagame yaba Ingabire yaba FD yaba FLN yaba RNC yaba n'importe quel memu n'abandi baprisonniers basigayemo n'abari abafamiye Rwigara tout le monde icyo kintu bafite une manière yo gushaka kugikapitaliza kugira ngo buri muntu avanemo inyungu. Jean Baptiste Mbonabucya unyemerera nari nifuje ko tujya kuri yangingo ariko mbere yuko ijyaho kubera kuvuza ibintu navuga ko ari bishya nkurikije ibyo tumaze iminsi tuganiraho nubwo Marike Matabaro yabaye nk'ubikomozaho mu kiganiro duheruka kugirana ariko ndagira ngo unyemerere mbere yuko ukomeza ujya ku ngingo aba bagenzi bacu babiri turi kumwe ntekereza ko bakwifuza kugira akantu gato buri wese abivugaho noneho nkakugaruka ukomeza gutanga igitekerezo ku ngingo yatumye uyu munsi duhurira mu kiganiro. Marike Matabaro kubera ko ari utaravuga ubivugeho mu magambo ahinnye kuko ndaza kugarukaho ku buryo burambuye tuze kureba ko twabona n'amahirwe yo kubona Ismail nawe twumve niba iki kintu gishya Mbonabucya azanye twumve buri wese igitekerezo agifiteho kuko ni ikintu gishobora no guteza impinduka mu buryo butunguranye mu buryo bwo mu minsi iza ku buryo abantu batakekaga. Marike Matabaro intervention ya Mbonabucya yari nziza ariko kuri ibyo avuze hari ibintu bitatu nshaka kubivugaho hari aho tutari buhuze neza ariko anyihanganira. Ikintu cya mbere nge navuga hari ngomba kumukosora hambere ntuze Evode Uwizeyimana plutôt ni secrétaire d'État ntabwo ari secrétaire umunyamabanga wa leta afite ni nkaho ari ministre membre wa cabinet icyo gisobanuke. Ikindi nashaka kuvuga ngikomereza kuri Evode Uwizeyimana nuko numvise ibiganiro bye bibiri icyo yagize mu 2012 kuri radio y'Ijwi rya Amerika asobanura bino bintu byo gusaba imbabazi n'agaciro bigira n'icyo yavuze ejo bundi wagiraho n'abantu babiri bavuga ibintu bitandukanye byabereye ku migabane y'isi itandukanye ibiri ariko mu kiganiro cya mbere we avuga ko asobanura neza ko ari amabaruwa atari itegeko ko atafatwa nkaho yashingirwaho mu kwemera icyaha. Ibaruwa yashingirwaho mu gusaba imbabazi perezida wa repubulika ariko ntabwo yashingirwaho ngo yitwe ko ari ugusaba imbabazi no kwemera icyaha nk'uko abantu benshi bashaka kubivuga. Mu kiganiro cye cyo mu 2012 asobanura neza ko kwemera icyaha ukanirega ukanicuza bibera mu rukiko imbere y'umucamanza. Ako kari ka parenthèse narishyizemo. Noneho tugiye ku yindi ngingo ijyanye n'ibi bwana Mbonabucya yavugaga hari ikintu natekereje ari kubivuga navuze nti hari uko yavuze biriya bya FMRJ noneho ngiye nahise nibaza nti ese Ingabire ko yari yumvise yasohotse abantu 2,000 n'abandi kuri we ataramenya neza bari gusohoka bari bo nkeka ko ashobora kuba yaribeshye ko abayirwanashyaka be bandi nabo basohotse kuko hari amakuru yo kumva ko hashobora kuba basohotse 2,000 ari abantu bafite aho bahuriye na politiki.
noneho batarabona precision z'abasohotse abari bo nkeka ko nka Ingabire yari afite icyizere cy'uko haba mu bari abantu muri FDI hafi ya bose abenshi kuko urutonde ntago rwahise rusomwa havuzwe amazina abiri y'abantu bazwi gusa havuga yuko hari n'urutonde rw'abandi 2138 rwasohotse ikomereza ntago abantu bari bamenya bari abanyamakuru n'abandi bantu bose bavugaga ngo cyane cyane abi Burayi na ruya rutonde rutaraboneka abantu bose bavugaga ngo yafunguye imfungwa za politike. Rero nkeka ko Ingabire interview yakoze bwa mbere agisohoka atarashyira ubwenge ku gihe atarabona amakuru ahagije aturuka hanze. Urebye interview yagiranye na Gaspard Musabyimana ukareba na interview yagize ahagaze imbere inyuma ya gereza kisohoka ubonamo ko iya mbere yo yirinze kugira icyo avuga kuri byinshi uretse kuvuga ko akomeza ari buzakomeza politike ariko yirinze kugira byinshi avuga kuko nta makuru yari yakabonye ariko navuga ko ageze mu rugo cyamaze guhura n'abandi yamenye amakuru y'uko ari we wasohotse wenyine abandi bagumyemo ubwo rero bihita bimwereka ko iyo aza kuba yarasohokanye n'abantu be byibura hari ukuntu yari kwitwara akabona ko urubuga rwa politike byibura babaye nk'abigizayo karido gatoya ntabwo mvuga ngo gufungura idirishya cyangwa umuryango yakwegezayo ukarurungurukamo urwo rubuga rwa politike ntabwo ari kurufungura kugukurira akarido ngo urebemo imbere urunguruke rero ageze hanze ashobora kuba yaragize deception akabona ko imifungurirwe ye wenyine nta wundi muntu wafunguye w'umunyapolitike yavuze yuko yibwiraga ko na ba Mushayidi bafunguwe n'abandi nibyo oya aho ngaho ho nabo yarabavuze ntabwo ariko yavuze nabo yarabavuze mu kiganiro nge twagiranye yaravuze ko ayifuza ko bafungurwa ariko ntabwo yarazi cyagiye muri bari 2000 niba barimo kuko ibyo byose ba Mushayidi n'abantu bazwi ntabwo baba barabavuze mu mazina yabo kuko leta yari ikeneye ko habaho n'iyo publicity rero ako kantu kuba yavuga ko Ingabire guhita ahinduka imyumvire ageze hanze cya strategicom ako kantu kuko yabaye ageze hanze yibonye ari wenyine ndumva twagaha agaciro tukavuga ko wenda ariko katumye ahinduka avuga ibindi bintu bitandukanye wenda n'ibyo kuba yaceceka akikaruma kurusha wenda kamera z'abanyamakuru sinzi niba turi bwongere kunganira na kuri ako kumvise rwose ikintu uzanye kindi kirumvikanye Mark Matabaro noneho hari n'akandi kantu ka gatatu nashakaga kongeraho yego nibajije ariko tukiri kuri iyo ngingo tutarinjira mu ngingo nyamukuru hari ahantu yavuze ngo amashyaka abantu bose babifitemo inyungu benshi ariko yibagiwe n'abatabifitemo inyungu bari hostile yabyo Perezida Kagame nta gushidikanya ko bifitemo inyungu kubera uburyo strategique mu buryo bwo kwereka amahanga ati dore nafunguye umuntu mu buryo bwo gutuma n'abantu bo muri opposition hanze bazubara cyabarangara ko iriya leta ntabwo igikora ikintu gratuitement buriya uburangare turimo hari ibintu byinshi biri gukorwa bundi twagombye kuba tubona tutazabona kubera ko tuzaturangariye muri ibi ikindi nuko hari abantu bari muri opposition mu ishyaka n'iki byose abantu barishimye ko Ingabire yasohotse n'iki byose izo ni inyungu ze nawo mu mashyaka ye n'abandi bamushyigikira hari igishyo wari ugiye kutubwira mbabare nguce mu ijambo igishyo wari ugiye kuzanamo no kutubwira abo ubona batabifitemo inyungu oya nibyo nashaka kuvuga rero abatabifitemo inyungu hashobora kuba urabona hari abantu bagaragaje hostilité agifungurwa surtout abantu navuga bani mu Gifaransa twakwita refoko nuko wenda tutavuga ngo hari imyanya ikomeye bafite muri FPR ariko Tom Ndahiro dès le début agisohora yatangiye gusa nkaho agaragaza hostilité même Kagame ataravuga na Ingabire ataragira declaration akora
yatangiye kugaragaza hostilité même dans la soirée kijya gihe Ingabire yaragifungurwa ataranagera no hanze. Ariko mumbabarire mbingire akantu nongeraho tukiri agiye kurangiza Jean Baptiste agiye kurangiza. Ariko byari gutuma akomeza neza kuko ngaho Jean Baptiste icyo kintu cyitwa inyungu. Nagira ngo mwunganire mubwire yuko umuntu avuze ko abantu bayifitemo inyungu ntago nigeze nshyiraho qualificatif ko ari inyungu positive cyangwa negative. Donc icyo kintu ro inyungu ziri dans tous les sens. Aho ngaho birumvikanye. Aho birumvikanye kuko Jean Baptiste mbona bucya ngaho komeza Marike kugira ngo nje kuri Ismail atara asigaranya kanya gato tubwiraga ibintu byiza icyo cya gatatu wasanga urugero waduha nk'urugero rufatika rwaho ya Tom Ndahiro ni umwe mu bantu bakunze kwandika ku bijyanye na politike mu Rwanda aho wahise ubona yuko ashobora kuba ari mu bantu batabyishimiye. Ntuse hari Twitter yanditse mbere yuko na Ingabire agera hanze asa nkaho arubwireta ko Ingabire bamurekuye kandi nta mbabazi yasabye ko ari umuntu ufite ideology mbi ko agomba gukurikiranirwa hafi ibintu byo kumera nka gutyo. Sinzi niba iyo Twitter umuntu ayishatse yayibona ariko irahari ku buryo rero yabaye nk'ubigaragaza cyane cyane wabonaga afite nk'ikintu twakwita mu gifaransa frustration asa nkaho asubiza bishimiye ko Ingabire yarekuwe ari gusa nkaho babwira ati uriya muntu warekuwe ni umukrimineri ni umuntu w'umunyabyaha wahamijwe ibyaha byo gukora n'imitwe y'iterabwoba kandi uhakana jenoside. Aho urumva ko yagaragaje ko atabyishimiye. Ku rundi ruhande ariko yo ni inyungu ye nayo urwo rugero ntabwo ari rwo kubera yuko justement inyungu Tom Ndahiro afitemo ni inyungu ye. Inyungu afitemo niyo kubavuvuzela kuvuga ono du pouvoir gushaka kwerekana ibyo bintu kandi ari strategique ye monte. Donc inyungu irahari niyo kwerekana ko ari analyste akerekana ko azi gukora za analyse bakabana mugendero kugira ngo bafate ibindi byemezo. Donc ira aussi un intérêt quelque part. Okay, ibyo birumvikanye neza. Nongeraho gato ya Marike kugira ngo nje kuri Ismail. Yego. Nongeyeho akantu navuze ubushize uburyo Victoire atashye nubwo bwose abantu bose berekana bari muri opposition yo hanze berekana ko babyishimiye ariko ukuza twabyanga twabyemera hari abantu benshi bitashimishije no kwenda batatinyuka kubivuga bakashyiramo twa critique dutoya ngo yasabye imbabazi ntiyazisabye kuko ari kubeshya ngo ntiyasabye imbabazi kandi tubibona ku rupapuro noneho wabona utwo tuntu twose ukatwanaliza ko ari nk'ikintu cya hostilité kuko iyo nakoze na analyse usanga Victoire uko yiyubatse uko izina rye rimaze kumenyekana hari amashyaka amwe namwe bishobora guhungabanya bitewe nuko abayoboke bayo bashobora kuvuga bati okay dore Victoire araje kandi noneho hari abantu bikundira abantu bakomeye abantu bagezweho muri icyo gihe uburyo hari amashyaka amwe namwe ashobora guta abayoboke cyangwa ashobora kubura za rigima za politike mbese hari abantu ze nabivuga mu gifaransa ko abapoliticiens bamwe na bamwe bamwakiye avec un peu na méfiance ho gatoya bibaza niba tagiye kubasenyera strategie cyangwa bitagiye kubagiraho ingaruka ziri negative mu mashyaka yabo. Icyo nicyo nashaka kongeraho. Urakoze cyane Marc Matabaro kuko warukomoje kumwanditsa abantu bakunze kubona inyandiko ze waruvuze za Twitter yagaragaje na mbere yuko Perezida Paul Kagame agira icyo avuga imbere y'inteko noneho na nyuma y'iryo jambo rya Perezida wa Repubulika inyandiko ya Tom Ndahiro yasohotse mu kinyamakuru cya hafi y'ubutegetsi cyitwa Igihe yari ifite umutwe ngenekereje uvuga ko kureka Victoire Ingabire Umuhoza agakora politike mu Rwanda ko mu by'ukuri ari nko guhembera jenoside. Murumva ko uwo mutwe ntabwo usanzwe ushaka kugira icyo bivuga habivuge umutwe w'inyandiko nk'iyo ngiye isohotse mu kinyamakuru cya hafi y'ubutegetsi ntabwo ari ibintu bifite umuntu ntabwo umuntu yapfa kubireba gutya ngo atiyumvisha uburemere bifite. None Ismail Mboniga turacyafite amahirwe yo kuba uri kumwe natwe wumvise ikimaze kuvugwa kijyanye n'uko hari igihe abanyapolitike
burya bakunze kuvuga ko ngo gukora politiki ari no kumenya kureba kure, kumenya guteganya. Ariko ibyo Jean Baptiste Mbonabucya yadusobanuriye ni uko hari n'ibintu bitungurana bitewe n'uruhurirane cyangwa n'uruvangitirane cyangwa n'ibintu abantu batari batekereje, cyangwa nuko n'umuntu ubwe burya umuntu uko aremye aratekereza, ashobora guhindura uko abantu bari bamwiteze, agatanga ibitekerezo bishya, cyangwa hakaba ibintu bindi bibaye bisa n'ibitunguranye, byaba impanuka byaba iki. None wowe hari ikintu ushaka kubivugaho mbere yuko nza kugaruka kuri Jean Baptiste utaragira icyo tubwira kuri ya ngingo navuze yibanze muri iki kiganiro? Ismail Mbonigaba. Urakoze Jean Claude. Uko Jean Baptiste Mbonabucya yabisobanuye, kiriya kintu yise Jean agisobanuye neza cyane. Umuntu yakigeranya koko n'umuyaga wahushye ugahungabanya ibintu byose bigasa naho bigiye gutangira bundi bushya. Urebe koko Ingabire Victoire uburyo ahagaze uyu munsi ntakiri umunyapolitike wa FDI, byararangiye. Ubu Ingabire ni umunyapolitike w'abantu bose bashaka ko ibintu bihinduka. Nta shyaka rizongera kumwiyitirira ngo bikunde. Nibyo rero na Matabaro avuze mu kanya ati hari amashyaka yamugizeho méfiance. Ibyo abantu batekerezaga basanze atari ko bizakomeza, babaye destabilize. Byanze bikunze numva yuko benshi bazahindura umuvuno bakaza gukorana na Madame Ingabire, nukuvuga ngo iyo ni FNL. Byumvikane neza mwese uko muri batatu murashaka kuvuga yuko atazakomeza kugaragara nka presidente wa FDI inkingi gusa, ko ahubwo hari n'abandi bazamwibonamo. Mu by'ukuri na Perezida wa Repubulika yamaze kugaragaza yuko ari umuntu ashobora guheraho zamukiraho kugira ngo ahindure ibintu, akemure ibibazo. Muri iriya disikuru igiye numva yarabyumvikanishije atyo. Ubwo rero nta kubishidikanya ko Ingabire afite igihagararo kidasanzwe muri iyi minsi. Urakoze cyane Ismail Mbonigaba. None rero reka tujye kuri ya ngingo Ismail yari yagize icyo yivugaho, tuyivugeho. Jean Baptiste Mbonabucya wari wemeye yuko mbanguciye mu ijambo gato kugira ngo ibyo wari wagerageje gushyira ku meza n'abandi bagira icyo babivugaho. None tubwire wowe, urabona uri umuntu w'inararibonye politike, wagiye uyibona, umuntu wakoze itangazamakuru mbere ya za 1994 na nyuma yaho hari byinshi wabonye wakurikiranye. Politike nayo urayumva kuko no mu mashuri warayize. Wowe urabona strategically ukuvuga kuba umuntu yareba ikintu gishobora kuba yavanamo inyungu, urabona Victoire Ingabire Umuhoza ikintu cyavamo inyungu ku ruhande rwe n'abafatanyije nawe n'abamwibonamo nuko atava mu Rwanda akahaguma akahakomereza ibikorwa bya politike, ibyo kujya mu mahanga akaba biretse, cyangwa ahubwo uyu waba ari umwanya wo kugira ngo asimbukireyo yumvikanishe ijwi n'ibitekerezo n'ibyo yabonye mu Rwanda, abyumvikanisha imbere y'abanyarwanda bari hanze n'iyo miryango mpuzamahanga n'ibihugu iyo ngiyo hose. Wowe icyo ubona mu rwego rwa politike mu nyungu ze n'abo bafatanyije, kuri wowe ubona ari ikihe Jean Baptiste Mbonabucya? Murakoze. Ubwo nagira ngo kame munongere ngaruka ku cyo nababwiye mbere, nkeka ko mu byo nahereyeho ntangira kubabwira nababwiye ngo Ingabire ntabwo akiri umurwanashyaka wa FDI, yabaye icyo bita un leader de toute l'opposition au pouvoir de Kigali. Donc quel que soit ishyaka yaba arimo. Noneho rero ubwo icyo kintu wari uvuze uti ese urabona inyungu ziri mu kugwa mu Rwanda cyangwa se kujya hanze cyangwa se gukora politiko troma biri he? Ibyo bintu ni ibintu bijyana n'icyo bita stratégie momentanée à court terme. Stratégie momentanée à court terme ni ukuvuga ngo cya kintu wabwiye cyitwa effet émergent, iyo gitangiye guhungabanya nyine ibyo gihungabanya, buri muntu arisuganya, ibyo bita reculer pour mieux sauter. Buri muntu uri parti, chaque faction irisuganya kugira ngo irebe ukuntu igera icyo kintu cya fait émergent. None ubwo turi muri iyo stratégie ya court terme,
buri wese arimo arisuganya. Kagame yashyizeho piyoze aravuga ati nshyizeho iterabwoba, wowe Ingabire nukomeza gutya nzanagusubizamo. Hanyuma Ingabire nawe akavuga ati bo nashaka ko ndekura wabaye nshyize hanze, nanjye ngiye guhangana nawe nkwereke Dr Boajo Mushofe. Les autres partis d'opposition, RRM na PDR na CNRD bagize MRCD bakavuga bati twe turaranforsa FRN tukurase tukwereke yarangaje wumva. Abandi bari hanze nabo bagize andi mashyaka n'indi mitwe nabo bakavuga bati icyo kintu tugomba kugenderaho kugira ngo twerekane yuko ari ya politique de passade, ari ibintu biterekeranye, ibyo bintu tukabigenderaho tugakora autre chose. Abo bose ni abantu barimo gukapitaliza rofe emergent. Noneho OCMM ya shyaka rya Ingabire nkuko nabivuze harimo ibice byatandukanye. Icyo gihe abantu bose nabo bamonta strategy, hari abashaka kugaruka muri iryo shyaka, hari abatagarukamo, hari abarimo kwibaza bati, hari abari bakoze strategy individuelle bati tutwaso Ingabire yaragiye azapfira muri prison, FD igomba gusenyuka ntacyo mbona, nta intérêt bifitemo, indi bivuyemo. None avuyemo abo bantu ils se trouvent devant ce qu'on appelle une contradiction individuelle. Abo nabo bagakora ama strategy yo kugira ngo bongire bigaragaze bibonekeshe cyangwa se babone ikindi kintu. Donc izo mouvance zose nta nimwe ushobora guhipoteze ngo none se Ingabire gusohoka mu Rwanda nivyo bimfitiye intere, nyese kujya gusura umuryango we mu Holanda akagaruka gukora politike nivyo bimfitiye intere, eske nanasohoka zagaruka. None urumva rero icyo kibazo kugisubiza cyangwa se gutanga za hypothèse bisaba gukora analyse y'icyo capitalisation buri acteur ateganya cyangwa se icyo wowe iyo uri analyst uravuga uti ngiye reka nje kuri kote ya Kagame nicyo azavana niye mibare yakoze niki yateganya kuvanamo hariya iri yafemereja nuwe mutego imuteze aba stratégie bazakora iki. Iyi analyse ukayikora kuri buri acteur et non pas de manière globale. Mais s'il faut donner une position en tant que journaliste, c'est kubwanjye Ingabire nkuko nabivuze yarenze statut d'une simple opposante. Elle est devenue un leader charismatique de toute l'opposition. None icyo gihe rero we nkuko yabyivugiye muri imwe muri zantrotse yavuze ati navuye mu Holandi nje mu Rwanda, umugabo wanjye n'abana banjye babizi, ikihutirwa si ukujya kongera kubareba. Imyaka 8 maze muri prison sinyaga ikihutirwa ari kujya kuryamana n'umugabo we. Imyaka 8 maze muri prison sinyaga akeneye kwirukanka ajya guhobera abana be kuko azi neza le jeu yamujyanye kandi ubwo yivugira ko iyo jeu ayirimo. Nta nama rero umuntu yamugira, nta na influence wamukoraho. Nicyo nabwiye ni ya gestion de fait émergent isaba gukora stratégie individuelle à court terme. Ubu situation rero yego ihangana gato Jean Baptiste mbona bucya kuko Ismail hari mboniga bari cyashaka kuvuga. Yego Ismail, icyo nashaka kuvuga kubirebana na option Ingabire yaba afite yo kuguma mu gihugu cyangwa gusohoka hanze, byose kuri we ni ingirakamaro, ariko nasanze kuguma mu gihugu ari byo byaba byiza kuruta byose, kuko kujya hanze y'igihugu nta cyizere cyaba gihari yuko yazongera kugirirwa cyo guhabwa amahirwe yo kugisubiramo nk'uko n'abandi bose abandi banyapolitiki bose bifuje gusubira mu gihugu. Kugeza ubu ngubu babafungiye imiryango, hari n'abo naburira indege guverinoma y'u Rwanda igasereza indege kubasohoramo. Ubwo rero urugero rwa mbere ni urwa Padiri Nahimana wagerageje nibura kabiri, mbese akagenda akaguruka akagera i Nairobi bakamuheza hariya. Urundi ni urwa Faustin Twagiramungu nawe wasabye amaviza bakayamwima. Ubwo izo ni ingero zihagije zigaragaza yuko ubutegetsi bwa FPR butagishaka abanyapolitiki bavugwa bari populaire kuba baza gukorera mu gihugu. Hanyuma rero muri iriya disikuru ya Perezida Kagame imbere y'inteko ishinga amategeko nabwo yabikomoje avuga ati weho nukomeza gusakuza swa turongera wiruturuve muri gereza cyangwa se
wirotuve hanze uragiye ku sinzi ijambo yakoresheje ndetse ritari kuzerera ngo nibyo ngo ashoboye ibyo biranababaje kugira ngo perezida abe yifuza yuko umuntu agomba kujya hanze akajya kuzerera. Ingabire Victoire ni umugore ufite ubwenge bwinshi, ufite n'akamaro kenshi yagirira u Rwanda. Kuba perezida wa Repubulika yakwifuza yuko umuntu nk'uwo ajya kuzerera nabyo biteye ikibazo. Ubwo rero icyifuzo cya perezida Kagame nuko yenda niba Ingabire akomeje adacishije make, byaba byiza ko yigendera agasakuriza hanze. Iyo umuntu asakuriza hanze bisa naho ntacyo bibwiye ubutegetsi bwa Paul Kagame. Ku bintu birebana rero no kuba Ingabire yagenda agahuza abantu bamushyigikiye mu ishyaka rye, byo ntabwo ngiye numva ari byo yagira priorite, kuko byagaragaye yuko abo bakoranaga ntabwo bari bafite imyumvire imwe, ntabwo bari bafite imyumvire ihagije nk'iye. Numva yuko Ingabire nk'uko Jean Baptiste yabivuze ni umunyapolitike wa opposition yose yifuza ko ibintu bihinduka. Ni ukuvuga ngo yakorana n'abumva n'abafite imyumvire nk'iye, ntabwo ari byo kuvuga ngo azajya kureba ishyaka rye. Ikindi ni uko ageze hanze itatu yamaze kugira yabona audience facilement, aho yakumanga hose Ingabire yakwakirwa, nabyo byaba ari igikorwa kinini. Ntabwo yabura imirimo akora Ingabire aho yaba ari hose. Byose ntabwo Kagame ibyo afitemo inyungu, numva yuko ari uko yanaguma mu gihugu kurusha uko yajya hanze. Urakoze cyane Ismail. None mbere yuko nza kuri Marc Matabaro, utekereza ko umutekano we udashobora gutera impungenge mu gihe yakomeza gahunda nk'uko yayiyemeje yo gukora politike nk'uko yumva bifite uburenganzira? Nkeka ko hari igihe nigeze kumva ko Madame Victoire Ingabire yaba yaragize icyifuzo cyo kuzahura perezida wa Repubulika. Waba warabyumvishe? Nibyo nge mu kiganiro twagiranye niko yabivuze rwose. Ni icyifuzo afite, ariko ikibazo ni ukumenya niba umukuru w'igihugu azamwakira. Numva yuko perezida wa Repubulika wafashe icyemezo cyo kumurekura kandi agamije ngo gukemura ibibazo. Ako kantu ngiye numva ndagasurinya, numva gafite agaciro kenshi. Kuba yarabivuze mu ijambo rye avuga ati ntareke uyu muntu ushaka yuko dukemura ibibazo, ntabwo bazabikemura batavuganye, ntabwo bazafatanya kubikemura batavuganye. Njye numva rero perezida wa Repubulika ashobora kwakira Ingabire, yenda bakagira ukundi kuntu bumvikana. Niba hari imvugo itarashimishije Kagame, natinyuka bibwira Ingabire atari ko kukivuga nabi gutya, wahinduye gutya. Ingabire nawe akamubwira atari kwakira ibi. Erega ntabwo abantu bazakomeza kujya bakora politike yo guterana amagambo, gutukana, kwangana, kwicana ngo bizagera hano bigeza abantu. Numva ko perezida wa Repubulika nawe igihe amaze ku butegetsi ayobora yagombye kubona yuko hari impinduka zikenewe, haba mu ikipe ye akorana nayo, haba no mu mitekerereze rusange y'Abanyarwanda. Ubwo rero guhindura ibintu utifashishije umuntu nka Ingabire nta kindi byaba bisobanuye, ni ukujya inyuma gusa. Ubwo rero nagira ngo kandi ndagusezeho Jean Claude na bagenzi banjye, kubera yuko izo gahunda nari ndimo ngomba kujyamo zirihutirwa. Urakoze cyane rwose Isidore Ismail Mbonigaba. Uyu mwanya wabanye natwe rwose turakumva ko ufite izindi gahunda ziremereye. Twaganiraga uri mu gihugu cya Canada, turakwifuriza ibihe byiza. Wakoze cyane. None Marc Matabaro, ijambo ni iryawe kugira ngo nawe noneho tuze kuri iyi ngingo yatumye uyu munsi duhura mu kiganiro. Wumvise icyo Ismail Mbonigaba yivuzeho. Kuri wowe ni iki wakongeraho, wowe ukurikije impumeko uri mu bantu, ukurikije uko wumvise Victoire Ingabire Umuhoza ubwe abivuga, ukurikije abasomyi bawe, dore ko ari na benshi abagukurikira, abakurikije ikinyamakuru cyawe, ndetse n'abandi ugenda ubona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, wowe ibi bintu urabibona ute Marc Matabaro? Ari njyewe ufata icyemezo,
inama nagira Ingabire ikomeye cyane ni uko burya kuguma mu gihugu cyangwa kujya hanze byombi ni byiza, byombi ni byiza, ariko mu gihe FPR akwenda tube twibagije akantu kuko bamubuza kugaruka kwinjira mu gihugu, ariko noneho turebe inyungu zo kuguma mu gihugu cyangwa kujya hanze. Kuri njyewe kuba yaba rimwe na rimwe ari mu gihugu akajya no hanze kenshi gashoboka, agiye mu kubonana n'abantu bari hanze, cyangwa agiye mu manama cyangwa mu gutanga ibiganiro, akongera akagaruka mu gihugu agakomeza gushishikariza leta gufungura abantu bafunze no gukomeza izindi activite politike mu gihugu imbere. Ibyo byose byaba byiza kuri we no kwishyaka rye, nubwo bwose Bwana Mbonabucya yagerageje kuvuga ngo ntabwo ari ukiri w'ishyaka rye, ariko byibura hari fagiteri yibagirwa. Bari abantu bo mu ishyaka rye, hari abantu benshi bafunze bamugemuriye, bafashwe bagafungwa, bamwe hari n'abapfuye, hari n'ababuriwe irengero, abitwa ba Irimine Iragena, hari n'abapfuye, hari abahunze igihugu, hari abenshi bapfuye bahuye n'ingorane kubera we. Rero ushaka kuminimiza cyangwa guha agaciro, kumva ko urufeti yuko akunzwe cyane yabaye u Rwanda rwose, tukumva ko tuhita tusa nkaho tumwambuye abarwanashyaka be bamurwaniye icyo gihe cyose, numva byaba ari ntabwo navuga ngo gukabya, ariko byaba bibaye nkaho twibeshye gato. Rero kuri njyewe twirengagije ko bashobora kumubuza kugaruka mu gihugu, kuba yaguma mu gihugu ahatuye akajya atembera mu mahanga, akareba umuryango we, akabonana n'abarwanashyaka bo mu ishyaka rye bari hanze, wenda babona igihe cyo gutahuka kitaragera akagaruka mu gihugu. Ibyo ni byo bintu yakuramo inyungu nyinshi cyane mu rwego rwa politiki, ariko icyo kintu gifite imbogamizi ikomeye y'uko habaho kijya kintu cyo kumubuza, nk'uko babujije Padiri Nahimana cyangwa Bwana Faustin Twagiramungu, cyangwa bafata strategy yo kumubuza kugaruka mu gihugu, bakereya situation ituma atagaruka. Ntabwo Ingabire ashobora kujya mu mahanga, yaba ari mu mahanga akumva ngo hari umuntu wafashwe uri kuvuga ku maradiyo ngo Ingabire wenda yari yamuhaye amafaranga yo kugura imbunda, cyangwa ngo bari bavuganye ngo nagaruka barakora kudeta cyangwa nagira gute, noneho bagakereya ibintu. Urabizi neza ko kuvuga abantu bo kuba bavuga ibyo bintu cyangwa bakora ibyo bintu ntibabura. Iriya leta igira imivuno myinshi, igira abantu benshi ishobora gukoresha, igira ibintu bimeze gute, ku buryo Ingabire bashobora gukereya situation ituma ari ubwe n'abantu bari kumwe nawe bamugira inama bati hariya ahantu ntuhasubire. Ntabwo burya ari ukumubuza kujya mu ndege gusa, kuko biriya bintu byo kumubuza kujya mu ndege no kugira gute ni ibintu bigaragara nabi cyane, ku buryo na leta y'u Rwanda yahatera ibaba. Ku buryo rero ibyiza byaba ari nko gushaka abantu baba ari abavuye muri FDR cyangwa hehe, bakongera bakamera nka barya bamushinje n'ubundi, bakerekana ko muri aka kanya gato afunguwe yaratangiye ibindi, kandi abantu bo kubyigaho no kubitekinika ntibababura. None ni ukuvuga ko mbere y'uko nza kuri Jean Baptiste Mbonabucya, Marc Matabaro, ni nkaho kuri wowe ugira uti niba mu by'ukuri bakwifuje kwajya hanze, kuko hari n'igihe nk'izo ngero ebyiri watanze na Ismail yatanze z'uko hari igihe atakwemererwa nk'uko n'abo babiri bandi batemerewe gusubira mu gihugu cyabo, kuri wowe ku muntu nko wifurizwa kuba yagishyanga, noneho mu gihe yaba afashe icyemezo cyo kuguma imbere mu gihugu, ikibazo cy'umutekano we aho cyakoroha ukurikije ku muntu wifurizwa kugishyanga? Ngewe rero nk'umuntu ufite abana w'umubyeyi, kandi nzi neza ko na Ingabire ufite abana, kandi n'umuntu nawe wababaye cyane, nk'umuntu nirengagije ingufu ze za politike n'icyo ari cyo, nk'umuntu ngewe icyiza yaba ari hanze agakorganiza ishyaka rye, agakora amanama, agagerageza guhura n'abandi banyepolitike bakaganira, nubwo bwose yaba harimo risike yo kutagaruka mu gihugu, nk'umuntu, ariko ndabyongeraho nk'umuntu ureba ubuzima bw'umuntu n'ingorane ashobora guhura nazo, iyo niyo nama nge nabona ari byiza. Ariko nanone
nk'ukuntu ngewe nzi Madame Ingabire Mureba no mu rwego rwa politiki mbona sinzi niba ari ukuragura cyangwa kubitekereza ukundi ntekereza ko Madame Ingabire adashobora gufata icyemezo cyo kuva muri kiriya gihugu nababwira impamvu Ingabire bari abantu b'abarwanashyaka be barahari bafunze benshi hari n'abatazi bafunze benshi cyane abo bantu yumva ari responsable wabo yumva abo bantu baramurwanya imyaka 8 ndabitsa ko imbere yafunzwe wenyine abandi bagiye bafungwa nyuma urusorongo ku by'umwihariko navuga nk'umudamu uriya witwa Leonira Gasengayire umubitsi Gasengayire amaze gufungwa nk'inshuro enye inshuro zimwe yafatwaga avuye no kuri gereza gusura Ingabire amaze gufungwa n'ubari muri prison nkurikije uko nzi Ingabire ntabwo numva ukuntu Ingabire ashobora gufata inzira yo kujya mu buhungiro asize ba Gasengayire na ba Boniface Twagirimana na ba Sylvestre Bomana atanamenye n'urupfu rwa Irage nabyibura ngo amenye ibyaribyo noneho ngo avuge ngo agiye hanze ibyo byose abisize inyuma abo bantu bose bamugiye muri icyo kingana gutyo kurikije Ingabire uko ameze ashobora kujya hanze wenda bamukubise nk'itenga bakabarekura ibyo byo Kagame niba yumva cyangwa abakorana nawe ashobora wenda gutekereza ati reka mbe muhaye bano bantu wenda kugira ngo wenda muguyaguye icyo gihe bw'Ingabire ashobora kugwa navuga ko yagwa mu mutego nabwo yabitekereza yagwa mu mutego wo kuba yagiye hanze kuburyo ko yabazi neza ko abantu be bari hanze basuhuye avuga turi urubuga rusa nk'urufunguye gatoya reka njye hanze mvugane n'abandi bo mu ishyaka nde y'umuryango wanjye wenda ngaruke aho niho bamutura mu mutego ariko mu gihe bari abantu bakiri muri prison ntabwo mbona Ingabire asohotse muri kiragihugu nisesengura uduhaye ryumvikana ikindi na kantu gatoya nashaka kongeraho kongereho nuko muri uko kuvuga ngo yasohoka mu gihugu harimo akandi kantu kabura mu gatoya mu gihe bari abantu bo muri FDI bafunze ubu ngubu ntabwo bigeze babura inzira burya yo guhunga igihugu ntabwo bigeze bayibura bashobora no guca mu mirima bagahungira ibugande cyangwa bagahunga nk'uko abandi banyarwanda bose bahunga iyo bikomeye ariko abo bantu bagumye hariya barihangana nubwo bwose harimo ibibazo bikomeye n'umutekano wabo ugeramiwe rero ntabwo mbona Ingabire we ahisemo guhita asa nk'uhunga nabyita guhunga mu gihe bariya bo bategeze bahunga rero ndumva ntabwo ngiye rwose mbona Ingabire yasohotse muri kiriya gihugu hataragira abantu bandi bafungurwa kugira ngo byura leta y'u Rwanda yerekane ko hari ahantu ibintu biri kugera inyabyo Marc Matabaro udukoreye isesengura rwose buri wese ukurikiye araryumva kandi turi ku mpera z'ikiganiro ndagira ngo Jean Baptiste Mbonabucya nawe iyi ngingo tubwira icyo uyivugaho kuko niyigezweho muri iyi minsi wowe urabibona murakoze ndagira ngo mbanze mbwire mugenzi wanjye yuko nanjye hari ibyo tutumvikanaho kandi ni ngombwa ni normal ntabwo tubona ibintu kimwe gusa biya bintu avuze cyane cyane byerekeranye no kwerekana ibyiza Ingabire yagira ashoboye kujya hanze quelque soit za précaution afashe zo kuvuga ngo ni hypothèse condition imwe byeshatenye 5 c'est très utopique ntago bikunda kubera yuko nkuko nonge nakomeje kubivuga turi muri phase ikintu cyitwa stratégie à court terme de la gestion d'un fait émergent nukuvuga ngo ubu ngubu imibare yose buri parti cyangwa se buri gace yakora Ingabire wanarije ukavuga utese ubu ngubu koko agumye mu gihugu ubundi bwo yanakora ati icyo gihe urimo kwibagiza ya leta presidentielle musohora n'ibyo bamushyizeho nibyo mpamvu nababwiye au départ dutangira ikiganiro ni ngewe ntago nemera ko Ingabire afunguye utarakomeza icyo kintu akibazwaho avuga ko iryo teka rya perezida wa repubulika rimufungura nubwo hari ibyo rimusaba nko kujya ayitaba inshuro imwe
buri kwezi no kuba atajya hanze atabanje kubihererwa uburenganzira. Ariko Victor Ingabire Umuhoza avuga ko iryo teka nta hantu rimubuza gukora ibikorwa bya politiki, niko yabisobanuye. Wakwikomereza? Ariko quelque soit ko yabisobanuye ntago ari yo l'esprit y'abakoze redaction y'ibyo bintu. Donc aho ngaho rero niho bigaruka muri bya bintu nababwiye byitwa umukino jeu politique, hein? Donc nukuvuga ngo aujourd'hui hypothèse wakora iyo ari yo yose ukavuga uti ese Ingabire agumye mu gihugu byagenda gute. Reka mbahe urugero rufatika. Mperutse kumva uriya witwa Sankara wo muri FRN na MRCD avuga ati tugomba kotsa igitutu Kagame byanze bikunze akemera negociation cyangwa tukamurasa. Twebwe twafashe inzira yarangaje Kagame yumva. Donc icyo gihe rero na Ingabire nawe akavuga ati njyewe ntago nemera, nta nubwo nkora n'abantu bashaka kongera kumena amaraso mu gihugu, abantu bakoresha intwaro ntago numva ibyo barimo. Ati ibyo bintu ntago bishoboka cyangwa se simbishyigikiye. Noneho abantu bamurwanye, abantu babandi bafite intere, babandi twa hypothèse muri analyse wa hypothèse yuko bumvaga badafite inyungu positive yuko Ingabire yasohoka muri prison, donc la capitalisation de son fait bo bayibonamo ko bafite ikintu batakaje kuba Ingabire afunguwe. Uko byagenda kose les différents acteurs de la politique rwandaise, baba bari ku butegetsi mu Rwanda, baba bari abarwanya ubwo butegetsi, baba bari mu ishyamba ari banahari, baba bari bande bose, abo bantu bose barimo gushakisha uburyo bakoresha kiriya kintu cy'uko Ingabire noneho afite espace ashobora kuvugiramo, ashobora kugerwaho cyangwa se abantu bakamwiyumvamo, kugira ngo babone uko berekeza imishinga yabo. Donc les stratégies à court terme, imishinga yabo aho bayerekeza mu kujera kiriya kintu. Ibyo bintu byose rero analyse yose wakora ntabwo wakwibagiza ibintu nk'ibintu Joseph Gitera yakoze avec ijwi rya Rwanda rugufi, ntabwo wakwibagiza urushyi rwakubiswe Mbonyumutwa, ntabwo wakwibagiza urupfu rwa Fred Rwigema, ntabwo wakwibagiza ubutegetsi Kagame afite, ngureba twagira mu ngibyo bakoze bari au pouvoir, ngureba aujourd'hui ba Ingabire nyine aho ngaho bageze. Ibyo bintu byose ugomba kubishyira muri yo melting pot ukareba abo bantu bakera ukomojeho. Tubwire impamvu itumye batekerezaho n'icyo bakoze kigahindura ibintu. Impamvu icyo bakoze gikomeye cyane, Joseph Gitera niwo washinze ishyaka rya mbere rya politike mu Rwanda, Aprosoma. Uziko yari association ikaza guhindukamo ishyaka. Niwo wari ufite ikinyamakuru cyitwa Ijwi rya Rubanda rugufi cyakoraga la diffusion de l'idéologie icyo gihe yo kwanga akarengane. Hanyuma Mbonyumutwa muzi neza ibyabaye, urushyi yakubiswe ni agasomborotso. Urushyi yakubiswe rwabaye imbarutso y'ibintu byabaye mu gihugu icyo gihe. Nk'ubo navuze wenda nta navuze twakoye mvuga urupfu rwa Fred Rwigema. Fred Rwigema apfuye, abantu bamwiyumvagamo ko leader charismatique, baravuze bati dutakaje intwari, none ari ku rugamba tugomba kurukomeza. Ariko urupfu rwa Fred Rwigema rwashegeshe FPR ishobora kwiroconstitua. Habyarimana indege yari mugaruye Kigali abamuhanuye yapfuye, byadeclanshije genocide mu gihugu. Ibyo ni ibintu abantu batagomba kuminimiza. Twagiramungu ademisiona muri guverinoma ya FPR agasubira hanze. Jean Baptiste Mbonabucya, kubera kuvuga ikintu gifite uburemere, hari abatemera yuko ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ariyo nkomoko ya genocide. Urwego nka Loni ruvuga yuko ari element déclencheur, ni ukuvuga imbarutso. Ariko kugira ngo byumvikane neza, umuntu yavuga ko ariyo nyirabayazana yonyine cyangwa biva no ku bindi?
oya ntago ari mon propos ntago ari iyo ngiyo gusa icyo mbabwira ngiye ndavuga ibintu en fait ikintu cyabaye kikadeclencha autre chose cya kintu kitwa fait émergent nababwiye ikomereza nuko donc urushyi rwakubiswe mbonye umutwa urupfu rwa Rwigema Habyarimana indege yararimo bayihanura twagira mu ngade mission muri gouvernement ya FPR hanyuma n'abapoliticiens bandi bose n'ibindi bagiye bakora ibyo bintu byose ni ce sont des faits historiques zabaye mu gihugu cyacu zatumye ibintu bigira imihindukire bigatanga ikindi kintu donc ni ingero zo kwerekana yuko fait émergent iyibaye nta uyitegura ishobora kugira consequence umuntu wese atatekereje emwe n'uwabikoze strategy bikamuzimana bigatanga ikindi kintu nawe atazi nicyo kintu bashaka gusubira bashaka kubivuga ku ifungurwa rya Victoire Ingabire Umuhoza oui donc nukuvuga yuko ifungurwa rya kuvana Ingabire muri gereza biri muri iyo cadre y'ikintu donc le fait émergent ishobora guprovoka impinduka umuyaga kabuhariwe abantu bose bigatanga ikindi kintu umuntu nta muntu wagitekereje n'iza hypothèse zose twese turimo dukora zigatanga autre chose ndashaka kugaruka ku rugero rw'iriya ntambara ya FNL na MRCD icyo bivuga mu myumvire y'abanyarwanda intambara iyo bavuze FNL na MRCD intambara y'u Rwanda butemera yuko iriho nubwo bwayemera butayemera ariko iravugwa donc icyo gihe rero bihita bitujyana ku ntambara FPR ya déclenché muri 90 naho byageze ce qui veut dire ko icyo gihe ufatanyije ifungurwa gushyira hanze Ingabire ugashyiraho iriya ntambara ugashyiraho amashyaka ya politike na opposition biri komeza kuba ugashyiraho bari abantu bafunzwe cyangwa se bafungiye ibitekerezo byabo bya opinion politique buko icyo gihe na marazoma ntabwo twabonye akanya ko bivuga ngo dusobanure kiriya kintu cyo gutandukanya prisonnier politique na prisonnier d'opinion ko ni ibintu bibiri bitandukanye ariko quelque soit abo bantu bose baburijwe uburenganzira certaines libertés individuelles qui sont corrélatives à la situation politique icyo gihe abo bantu bose ibyo bintu byose bishyize hamwe usanga aujourd'hui gukora hypothèse ngo ni hehe byagira akamaro Ingabire asohotse cyangwa se akoreye politique mu gihugu ni hehe byagira akamaro dans le sens positif des uns et des autres icyo gihe rero hypothèse yose wakora ntabwo wakwibagirwa ko muri strategie FPR yashyizeho bigaragazwa n'iteka rimufungura bamukoreye limitation bamuhaye obligation zo gukora ibintu bimwe na bimwe banashyiraho bayira bavuvuzera nyine nka ba Evode bajya ku mateleviziyo bakavuga bati uwo muntu n'ubundi ntiyemerewe gukora politike niyo yabyagenda gutya amategeko twashyize havuga ibi n'ibi ni préparation de l'opinion de l'influence ngo atanavaho ngaho akomeza hakiyongeraho kiriya gitutu gitangwa n'uko umukuru w'igihugu ari imbere y'abahagarariye rubanda ari nabo ababwira ati mbahaye instruction cyangwa se voici la position y'umukuru w'igihugu izo nkiko arizo zishinzwe ari abashinzwe gufata abantu no kubacira imanza akaba bahaye instruction ati uwo muntu aramuka yongeye muzakora ibi nibi n'iterabwoba biri muri strategie ziganisha aho Ingabire we ibyo bintu byose abyanarije akabishyira muri context akareba uko ariho akareba uko azabaho akareba uko azitwara bituma we ubwe atekereza une stratégie ya court terme izo resultat iyo mvuga stratégie ya court terme nanyura nongere nyigarukeho kuko iyo stratégie ishobora no kuyiminsi ibiri ko ashobora kuvuga ati wenda nejo bazanshyiramo ese nibanshyiramo nzabigenza gute ese nibanshyiramo bizagenda gute cyangwa se nibatanshyiramo mu munsi wa gatatu bizagenda gute izo ni stratégie à très court terme ariko qui font partie ya jeu politique donc rero pour le moment gutabula kuri hypothèse yuko ngo Ingabire yasohoka cyangwa ntiyasohoka c'est prématuré biracyari muri stratégie à court terme ni Ingabire wenyine ushobora kureba n'abamugira inama nimba banahari yishyikiraho bakamufasha gukora elaboration ya stratégie à court terme akaba ari bwa degaja niba koko kugenda cyangwa se kuguma hariya hari icyo bimaze ngiye gatekereza yuko
muri situation uko imeze actuellement nta nubwo nakwirirwa mbishyiraho speculation l'intérêt pour Ingabire et pour l'opposition et pour abantu barwanya ingoma ya Kagame nuko hagira abantu biyambika ubusa bakarwana inkundura sur le terrain bakerekana ibyo banenga bakerekana karengane gari bakakora iyo jeu politique noneho akazaba nouvel équilibre de force qui est renforcé par la présence de FNL na MRCD irwana ikoresheje intwaro yongera pression kuri les actions politiques menées par ces leaders. Ya ndagira ngo ngushimire ku bitekerezo duhaye Jean Baptiste Mbonabucya. Mu gusoza wowe Mark nawe mu minota nk'ibiri hari ikintu wumva wakongeraho ku byo wari watubwiye? Nkurikije ibyo Mbonabucya avuze nibyo birumvikana, ariko uko yavuze strategie ya court terme. Bino bintu uko bimeze ntabwo ari ibintu umuntu agomba gutekereza cyane ngo atinde cyane, afata za hypothèse nyinshi cyane, agira gute cyane nka Ingabire uri ahantu ashobora kumva n'umuntu akomanza ati tugende. Uko mbibona icyo nashaka kwensista wanga mu gusoza nashaka kubera kubijyanye na security ya Ingabire kujya mu bintu biri pratique. Leta y'u Rwanda nkuko nabivuze twabyemera twabyanga, Ingabire kuba ari hariya mu Rwanda ni nk'iyo hari mu kirenge cya FPR ntago navuga ngo iryo hari ribuza FPR gutambuka, ariko rirayijena ribuza amahwemo. Ubwo no kuvuga ko icyangombwa nuko solution yoroheye FPR nuko Ingabire ajya hanze niho yabona gahenge. Kuva ari hariya hari ibintu utarakomeza wakumva nyine ibyo uvuga bifite igisobanuro cyumvikana, ariko hari n'uwakumva kongeraho ko wenda bidakwiye no kurebwa muri ubwo buryo, kuko yaba FPR yaba na Ingabire yaba n'abandi banyarwanda bose bafite uburenganzira bungana ku gihugu cyabo, ko nta wakagombye kuba yumva undi yaba ihwa ry'undi. Ibyo byo birumvikana, ariko ngewe ni uburyo nari nkoresheje bwa image ndabyumva rwose ariko ikigaragara nuko umuntu witwa Ingabire, ngewe nabivuze na mbere, abantu benshi bashobora gutekereza ko ari Ingabire n'abantu muri opposition batorohewe, ariko n'abantu bari mu gihugu ntabwo borohewe, kuko iyo batangiye gufata amabaruwa Ingabire bakayashyira ku mbuga, bayivode bagahaguruka bakajya kuvuga, abategetsi bose bagatwita, perezida agafata umwanya yarahizaga abantu nawe akavuga kuriya ari hordorwi, kuko burya ntabwo navuga ko yametirizaga neza ibyo arimo, kuko geste nka ziriya iri perezida wa repubulika ugakora geste nka ziriya imbere y'abantu n'amateleviziyo byerekana ko harimo uburakari, harimo manque de control, byerekana ko yari afite ikintu cy'uburakari byanze bikunze, kuko ntabwo bavuga ngo yari yishimye cyangwa yakinaga komedi cyangwa ibintu nk'ibyo. Rero ngarutse kuri icyo kintu, FPR yifuza ko Ingabire yasohoka mu gihugu akajya gusakuriza hanze cyangwa kuzerera nk'uko perezida wa repubulika yabivuze. Rero icyo kintu nanjye nareba ku ruhande uburyo Ingabire ateye n'uko ameze nkabona nta hazajya. Rero aho hakanganisha kuri cya kintu wavuze cy'umutekano. Umutekano wa Ingabire, ririya jambo rya perezida wa repubulika navuga ko ryabaye nk'ibishyira umutekano wa Ingabire, ntabwo ari navuga mu kaga, ariko yabaye nkaho dukoresheje imvugo wenda itari nziza ko yamushumurije abantu bamwe na bamwe, navuga abakora inyandiko cyangwa mu magambo, ariko yamushumurije abantu bashobora kuba bakora nk'ibikorwa byo guhohotera Ingabire, rimwe na rimwe batanabitumwe, ko birashoboka. Washakaga kuvuga yuko ubundi umukuru w'igihugu aba ari umuntu ureberera abanyagihugu bose, baba bari abamuri inyuma n'abatamuri inyuma, akabizeza kugira umutekano usesuye, ibindi bisigaye bikarebwa n'inkiko. Nicyo ushaka kuvuga? Ariko rero nka hariya yaravuze ko Ingabire adashima, ari umuntu mubi, ko yamusubizamo yagira gute. Hari abantu bamwe na bamwe cyane cyane bari ku ruhande rwe rumushyigikiye bashobora kubifata nkaho kuvuga kuri ari nko kumva ko adakunze Ingabire, ko
amutanze ngo abambwe cyangwa agize gute, ku buryo hari nk'umuntu ushobora gukora ikintu atanagitumwe nka Ingabire yigiriye ku isoko cyangwa agiye gusenga, agahura nk'umuntu akamwagresa verbalement cyangwa akamutera amabuye cyangwa akagira gute yibwira ko ari gufasha ubutegetsi. Icyo ni ikintu gishoboka cyane. Ikindi nanone gishoboka kandi nkurikije Ingabire natava muri kiriya gihugu gishobora kubaho, icyo kintu kandi mbona cyabanziriza n'ifungwa rye, kuko gufunga Ingabire ukamusubiza muri prison waba yirengagije icyo bamufunguye kuko hari ikintu gikomeye cyari kigambiriwe, byaba ari ibi bya diplomasi, byaba ari ibi twavuze byo kugira ngo mushiki wabo atorwe muri OEF, cyangwa ari ibindi bintu bijyanye na politike n'ibitutu by'amahanga. Icyo kintu kiracyahari ntaho cyagiye. Kagame rero kugira ngo afate icyo kintu cyamutwaye igihe agifata kijugunye gutya gusa asubiza Ingabire muri prison, bisaba ko habanza kubaho ikintu agomba kwerekana cyatumye Ingabire afungwa. Ni ukuvuga ko ubu ngubu niba Kagame ashaka gusubiza Ingabire muri prison, ni uko ubu ngubu hari tekinika rihambaye ryo gushaka noneho ikintu gifatika cyo kumusubizamo cy'icyaha gishya kirenze na bya bindi bya mbere, kugira ngo n'ayo mahanga azayereka ati dore mwa muntu mwambwiraga ngo fungure, dore noneho ibyo yakoze, dore ibyo yakoze, dore ibyo yakoze, namwe bibaye iwanyu ntimwakwihanganira. Icyo kintu nicyo kintu gishobora gukoreshwa kugira ngo Ingabire afungwe. Kandi ntabwo umuntu ashobora kwiga ku kibazo niba ari abashinja bagomba kwigishwa, niba ari ibimenyetso bigomba guhimbwa, niba ari iki, ntabwo ari ibintu byakorwa umunsi umwe. Dusigaranye amasegonda 30 Mark. Ikindi rero mu gusoza navuga nuko kugira ngo Ingabire ave mu gihugu bashobora gukoresha imbaraga za agresivite zo kuba hari abantu bamutera amabuye batumwe n'ubutegetsi, kandi noneho abo bantu bafatwa bakisobanura bavuga bati uno muntu ari kuvuga ibintu bishaka kudusubiza mu byo twavuyemo bya jenoside cyangwa intambara, rwose nge nababaye nk'umuntu wenda ukunda igihugu nkora biriya bintu. N'uwo muntu akagaragarazwa ariko ari muri ya gahunda ya leta yo gushaka kwerekana ko mu gihugu hari umutekano, kuko umuntu uzagirira nabi Ingabire yoherejwe na leta agomba no gufatwa kugira ngo asobanure icyo yabikoreye, ari leta yerekane ko mu gihugu hari umutekano ifite controle, ariko nanone na Ingabire yabaye agrese yatewe ubwoba. Noneho ku bijyanye n'umuntu wenda wamugirira nabi wundi, nizere ko batazakora ayo makosa wenda n'ababaje, yuko bashobora kuzana umuntu akitwaza ko yacitse ku icumu akamwagresa akigira umuntu wahahamutse akanafatwa, bikagaragara akavuga ko yababajwe nuko Ingabire ngo yashaka kugarura jenoside kandi wenda uwo muntu yarayirokotse cyangwa yayitakarijemo abantu be. Ibyo ni utuntu bashobora kugerageza gukoresha. Hari nubwo bashobora no gufata imbunda nk'uko bacukuye indakiwe, urabona iriya tentative yo gucukura iriya ndaki, hashobora kuba n'indi tentative yo guhashyira imbunda, hashobora gukora tentative yo kujya kuhashyira impapuro, n'ibindi bintu mbona wenda abantu bagombye kwirinda wenda bari ku ruhande rwa Ingabire. Ingabire ashobora gufungura ordinateri ye mu kanya ndaguha nk'umunota umwe mbona bucya kugira ngo nawe ugire icyo usorezaho. Yego Mark wasoza. Ingabire ashobora nko gufungura ordinateri ye ari kureba wenda YouTube ya FNL cyangwa ijambo ry'umuntu runaka, wenda asoma amakuru agira gute. Birahagije ko umuntu ashobora kwitwaza ibyo bintu yafunguye, cyangwa manifeste wenda ya MRCD ashobora kuidownloadinga kugira ngo aze kuyishyira ku rupapuro yitegereze neza, arebe nk'umunyapolitike. Ndavuga ko mu Rwanda bayimusanga cyangwa bakayisanga muri ordinateri ye, bashobora kubyita ko byari mu bufatanye ko ari pièce à conviction babonye y'igitangaza igaragaza ubufatanye. Ibyo rero ntabwo wenda najya muri detail, ariko biragaragara ko hazabaho igitutu, bazakoresha ingufu zindi wenda ntanavuze wenda n'ingero watangaga zijyanye kandi wenda ntabwo ari ukuvuga yuko utekereza ko bizagenda gutyo, ni ingero wagenda gutanga wibaza niba ukurikije impumeko wagiye ubona niba bitakorwa, wanongeyeho uti yuko wizera ko bitazagenda gutyo. None mu gihe cy'umunota umwe nawe Jean Baptiste Mbonabucya, hari akantu gato wumva wakongeraho utavuze mbere yuko dusoza?
icyo nakongeraho nuko hari petetere akantu tutavuze kerekeranye n'imyitwarire n'imikorere y'ibihugu bigendera ku mategeko, icyo bita état de droit. Ndagira ngo mbigarukeho kubera ko na nyir'ubwite Ingabire twakomeje kuvuga yabihereyeho avuga ati ngewe nandikiye umukuru w'igihugu nerekana ko musaba ko akurikiza amategeko leta ye yashyizeho akareba ko yamfungura. Hanyuma mu bintu byose bamusabye muri entretien yakoranye n'abanyamakuru ba hirya no hino, yavuze ko ari umuntu discipline wubaha institution kandi ko ibyo bamusaba gukora azagerageza kubikora uko ashoboye kugira ngo abone espace yo gukoreramo, kuko yongeyeho gutsindagira ko kutavuga rumwe n'ubutegetsi atari ukwanga igihugu. Icyo gihe rero ibyo bintu bivuga iki? Bivuga yuko muri strategie individuelle ya Ingabire ashaka gukora icyo bita mettre l'adversaire devant un fait accompli. Nukuvuga ati urambwira ngo nzitabe nzajya gusinya ku kagari nzajyayo rwose, urambwira ngo nzakora ibi nibi nzabikora, ariko nawe anechange undeke umpa amahoro nkore ibyo ushobora gukora. Nukuvuga yuko ibyo bintu l'ouverture de l'espace politique abigira préalable au respect des institutions. Kagame yitwa ko igihugu cye kigendera ku mategeko, ati amategeko ro muyafite ni muyakurikiza. Nayo ngiye mugenzi wanjye vuga bitekinika byo kumuhimbira ibi nibi kuby'imitekano n'iki, ikintu numva yavuze gifatika kinagaragaza ko nyine Ingabire ahubwo asa nkaho nta mahitamo afite agomba kuba ahagumye muri iyi minsi, nuko nyine muri iryo tekinika ryakozwe kugira ngo asohoke. Hypothèse yose wakora, yaba ari pression ya FNL, yaba ari pression de la communauté internationale, yaba ari imibare yo kugira ngo bajye gutoza kanaka, peu importe, ibyo bintu ikintu bategereje kuvana mu inyungu ubutegetsi bwakarikiye kuzavana mu gushyira hanze Ingabire, ntago kizarangira, ntago iyo nyungu izaboneka mu minsi 2 cyangwa 3 iri imbere cyangwa icyumweru kimwe. Niyo mpamvu rero muri icyo gihe ntago bashobora muri iyo strategie, abantu bakoze iyo strategie ntago bashobora kwiperimeta ko imibare yabo ipfa gutyo ngo barafata umuntu ngo baramubuza ibi nibi, baramureka avuga kubera yuko iyo peut-être ko iyo strategie bamuse itari yagira effet attendu. Noneho iyo effet attendu niboneka, icyo gihe nyine biba byageze kuri objectif yateguwe ni strategie politique, bakanaliza bakavuga bati turimo turayatamo cyangwa se birimo biracamo, aso mu mara baba bafite za scenario monte. Ibyo ni ibintu byigwa biroroshye kandi bafite abatekinisiye babishoboye. Ku buryo rero aujourd'hui ikintu mbona ni na za spéculation zose wakora izarizo zose, nuko la capitalisation du fait émergent il est en pleine action. Abantu bose barimo baramonta, barimo bararomodera ama stratégie en fonction birimo kuba. Ibyo bintu bizatanga ikintu que personne aujourd'hui ne peut prédire, mais qui va arriver et qui va conditionner la suite du jeu politique au Rwanda. Yeah. Muri ndabi nifuza ko wampa amasegonda. Yego Matabaro, yego. Nashaka gufasha mbona bucya. Ibintu byinshi navuze ahangaha hari ukuntu yabifashe cyane nka hypothèse. Nashaka kumwibutsa ko hari amakuru amwe n'amwe umuntu aba afite abagikorera verification atari ngombwa ko atangazwa, yatuma ibyo navuze byinshi atabifata nka hypothèse, ahubwo yabifata comme des faits bimwe na bimwe. Wenda ntavugiye aha cyangwa usobanure neza ibyo ari byo, ariko yareba mu byo navuze byose ntabifate nka hypothèse cyane, ahubwo rimwe na bimwe akabifata comme des faits. Ibyo byatuma dushobora gutekereza neza, byaba ari nko gufungurira akadirishya abantu kugira ngo bumve uko ibintu bimeze. Ariko mu gusoza gatoya amasegonda makeya, icyo narangirizaho nuko icyo ntekereza kidakuka nuko Ingabire atazava muri kiriya gihugu, ko kandi leta y'u Rwanda izakoresha ingufu zose zishoboka kugira basohoke muri kiriya gihugu, ko kandi
idashobora kumusubiza muri prison icyo yamufunguriye kitaragerwaho. Murakoze. Ya ndagira ngo ngushimire Marc Matabaro, uretse no kuba uri umwanditsi mukuru wa The Rwandan na Kanyarwanda, uri n'umunyamakuru wo mu rwego rwa investigation, ukuvuga abanyamakuru banakora ubushakashatsi, iperereza, bakabona gutangaza inkuru. Twaganiraga uri mu gihugu cya Norvège, wakoze uyu mwanya wigomwe. Jean Baptiste Mbonabucya, nawe uri umunyamakuru, mu ntangiriro z'ikiganiro na bisobanuye urugendo wanyuzemo nk'umunyamakuru. Ndagira ngo ngushimire cyane uyu mwanya wigomwe nawe ukaza kuduha ibitekerezo. Twaganiraga uri mu gihugu cy'Ubusuwisi. Twabanye kandi na Isidore Ismail Mbonigaba, igihe yari afite gito yakiduhaye nubwo tutabashije gusoza mu gihe kimwe, ariko nawe yaduhaye ibitekerezo kandi turamushimira. Twaganiriye mu mwanya yari mu gihugu cya Canada. Mwese rero ko muri batatu mwakoze, ndashimira cyane n'abakurikiye iki kiganiro. Mwese mugira ibihe byiza, naho ubutaha.